Ubu ngubu tugiye guhita dutangira sasa igice cya 9 ku mugaragaro. Nanone nakubwiye turi kuri YouTube channel twa FILIME Mvugo. Ni buri saa 11 uyu musajya bura twakerewe iminota ingahera. Kadukomeza hako nino. Hakuno haro twasize urugi rwifunze ndetse hakuno uko uyu nguyu yaraye gutabaza ngo agire umufasha. Hari umuhungu wari gutambuka ameze nkagiye kumufasha ariko ataramutabara. Hari icyo yabonye muri koridoro. Yabonye umurambo wa Prite bari kurukurubana muri koridoro. Aravuga ati se ninde yitegereje ibirenge abona ibya birenge by'amateka bajya bavuga by'umurozi kazi witwa Diana. Ari byakuna yitabana n'umurambo bazanye ari kwibaza ati sura murambo no wande. Ari byakuna ibirenge aravuga ati kaniruke. Agize ngariruka yegeza hakuno ku ruhande ahita kubitana nawe murozi kazi aravuga ati mana we ndapfuye. Baravuga ati umva ubaye iki. Sasa muhungu agerageza kwiruka kugira ngo ahungura murozi kazi. Yahise agwa hakuno ku ruhande. Kumbuko yaguye ku ruhande yahise agwa ari kurebana na Diana mu maso. Yarebanye na Priti mu maso. Aravuga ati ye uyu murambo ni wa Priti wa mwana wacu. Ese kumbe n'ababarozi bamwishe. Sasa uyu nawe ari gutabaza ngabona ubufasha simbizi. Ari gutabaza ngabona ubufasha. Kumbe ati uyu mugore atangira kumwibwira nako uyatangira kwimagine. Aravuga ati wabona ari wowe wishe Priti akamuzamura hejuru mu giti ndetse uyu mugore wabona ari we ugenda yica abantu hirya no hino. Ndetse uyu muhungu agerageza guhunga ngo yiruke. Atarahunga ngo yiruke bahita mutera imyuka mibi ahita hinduka ikintu AGASE bamuyobya ubwenge baramuforomata kumwiki memory card yashora kubiri ibintu bakabisiba byose nawe ubwonko bwe barabusibije ibyabo nyakuno bari kubisiba mbega ameze nk'igishushushungwa nyine. Kumwe bavuga ngo igihaza cyaboriye mu murima wakerewe ko ati mbega igihaza cyiza wagica ugasanga kirimo bya bwabusimba bw'umweru. Ku ruhande uyu nguyu ukamaze guhindura uyu nguyu uko amaze kumuhindura wa murozi kazi aribona ko wa mukobwa ari gukora akazi. Nindura kumukorera akazi kura murozi kazi turi kumureba ari mu ndorerwamo turi kumureba amaze imyaka 18 mu mva ye. Ninde wundi murozi kazi bajya baganira turaza turabisobanukirwa. Sasa ku ruhande batweretse uyu ari gukomeza gutabaza ngagerageze kugenda ariko sinzi byose na amabura kindi. Ndabashimiye mwe muri kuyireberaho kuko ari kumbwira ko ndi kubibona ko muri kuyireberaho rwose ndabashimiye. Nanjye no mpamvu ntari kubatenguha ni gato karahita tugasoza kagaseri. Sasa uyu ku ruhande yaravuze ati basi kamvanemo telefone ndibe ko ari ona amagara. Kumbe batwereka umuhungu wari ugiye gufungura umukobwa yigendeye. Kumbe ninde ni Kumari umwe inshuti na Muhiti. Yuko ageza kuno uyahita komeza rigenda Muhiti aravuga ati we nibiki hagarara nkubwire ni nakuzera ibintu ngiye kukubwira. Aravuga ati nibiki abona wa muhungu ari kure nk'izuba. Uyu nawe aracyari gutakamba avuga ati se hano ndahava gute ntinya hano hafungiranye hano nago nakabaye mpari gute nisanze muri ibi bintu biramucanga. Sasa uyu mukobwa ikomeza kumucanga nibwo uyu mukobwa yakomeje kuvuga ati ibi bintu nago nakomeza kubivamo ngomba gushaka uburyo bwawe bwose ibintu nabivamo. Sasa twereka ku ruhande uyu nawe ari kuvuga batwereka hakuno kuri muri cya kigo cy'amashuri hari icyo babonye. Hari umurambo wikubise muri piscine aba bakiukubita amaso baravuga ati ye buretse gato uriya ni Priti uriya murambo ni wa Priti. Mbibutse umurambo wa Priti wari wanabuze none aba bana babonye wa murambo wa Priti babonye muri pool cyangwa se muri piscine. Ndagira ukurikira urebe wa murambo babonye muri piscine. Aba bana nibo babonye umurambo muri piscine bonyine mu gihe polisi zamaze kubura uyu murambo bawusanze muri piscine. Abandi baravuga ati ya ibi nago bishoboka ni Priti dore Priti ukuntu yamaze kuba gakecuru. Wa murambo bari barawukonjesheje bawushize muri frigo uri muri morgue ariko dore ukuntu umurambo wa Priti umaze kuba. Ndagira ukurikira urebe abandi barumiwe baravuga ati uyu ni Priti. Naro uyara baramubabwaza ati se man bimeze bite ne nakubwiye ngo ujya hirya ujye kureba mukobwa aravuga ati man buretse gato uyu byamaroze ahita muvamo atari ikintu mbonye ne nagiye kureba wa mukobwa yarari dusigaragiye kumubwira inkuru yose ntumbaze ngo byagenze bite. None ku ruhande nanone bahita batwereka uyu ari kuvuga ati umva mwe mukomeze hariya turaje ndaje mvugane namwe. Ati nibiki ati umva mama araje ntagira umuntu ubwira mama ibyabereye ku ishuri twasize ku ishuri bari kuvuga ngo ni Priti ariko nanone uyu kari kwinjira muri uyu muryango bari kuvuga ati turakomeza domagare kuri polisi tubabwira ibyabaye baratubwira ko nagira ubwira mama. Nyina ahita azaraga ati mwana wanjye anchi uzi ibyabaye. Ati ntago nzi ibyabaye. Ati umva ibintu byose ngiye kukubwira inkuru nziza. Uyu munsi watinze ku ishuri ntago hamagara nkupa kandi inkuru nziza nashaka nakubwira. Ati se niyihe nkuru kandi wari ugiye kumbwira? Ati ngiye kukubwira ko nabonye amukobwa ufite cya kimenyetso namwiboneye ku rusengero. Aravuga tugize ngo iki? Atego rwose namonye ku rusengero bwo nagiye gusenga. Aravuga
ati none igitangaje uwo mukobwa muraziranye ndetse buturi kuvugana agiye kuza kunari mu nzira. Aravuga ati mama ati nukise kandi ati wabyizera utabyizera komeza ujye mu nzira zawe ngiyewe umenya ko umukobwa araza kuno araza konana nawe. Uyasigara yishimira avuga ati kana kanjye ntago kabyumva karabimenya. Kumba umukobwa twasize wa mugore amukoze ku rutugu n'uyu mukobwa twe tuzi ko ari uyu mukobwa, ariko se yahuriye n'uriya mugore kugira ngo bize kuba byatuma bavuga ngo araje ngari mu nzira bavuganye kandi umukobwa turi kure bamufungiranye. Ibi bintu harimo akantu kitwa tena, harimo akantu kitwa ngo cwe tutarasobanukirwa ngo nagaki. Sasa uyu yararize yabuze ukuntu yasohoka, batwereka kuri crime scene cyangwa se aho wa mukobwa yapfiriye muri cya kigo cy'amashuri. Nanone hari umurozikazi uri gutambuka dore ngo na wa musatsi kumba kuna umuzamu ukoresha abasaza. Sasa hari umupolisi umusaza uri ku ruhande ari gusinzira yakurino aravuga ati ariko se bura nta kintu ndi kumva. Yarakangutse agize acyarebe nimba nakireye kumva yabonye muri koridoro, harabye muri koridoro we yabonye afite umusatsi muremure na bya birenge by'abadayana cyangwa se by'abarozikazi biramucanga. Aravuga ati ya ntago nabyumva. Sasa ujye gusanga mu Buhindi hari haruguru mu Buhindi hara mu majyaruguru nyine iyo bari kuvuga abarozikazi ubundi bakoresha ijambo abavishikanye, no mu bino bindi by'amajyepfo bagakoresha ijambo badayana nyine. Ariko apana Diana kuri abantu bitwa badayana oya ni Diana ukandika da na ya na n na a Diana nyine kusanga aribyo bivuga abarozikazi. Uzajya mugira ngo ni izina ry'umuntu bari kuvuga oya ni abadayana nyine abarozikazi. Sasa ndagira ukuri kirebe uyu nibwaje ku ruhande ageze imbere muri koridoro ahita areba wa musaza yarebanye n'uyu ahita abona amaso ari kwa kareba ugati mwizina rya Yesu kandi yugendere ahita ngo ngagende. Ageze hakuno asanga umukobwa wambaye nk'uko uriya murozi yari yambaye. Aravuga ati uzi ibintu mbonye Rubi ati nibiki ati kuri kigo cyanyu harimo umurozikazi atugeze ngo iki hari umurozikazi mbonye yari afite ibirenge bihindukira biri kureba inyuma ndetse agerageje gucana amaso ageze muri koridoro. Karubi karavuga ati oya nta murozikazi wa kuri iki kigo ati none se yari afite ibirenge nk'ibi byanjye buriya uyahindukira arebye ibirenge abona ibirenge by'umukobwa nabyo biri kureba inyuma. Aravuga mana we ati kombe ni wowe ntago nari mbizi kagakobwa ka Rubi gahita kamureba. Nyamara Rubi uyu murozikazi cyangwa se iri jini rikundana na Anchi mbibutse baravuze ngo aramutse ashakanye n'igini nibwo imbaraga z'abarozi zakwiyongera, nashakanye n'umucunguzi baba bagiye kurwanya abarozi. Umucunguzi ni divika twe turabizi. Ku ruhande sasa uyu nibwo yahise avuga ati okay sasa atangira kumwibutsa uko byagenze. Aramubwira ati hari abakoze iperereza polisi harani nge wari uhari ku gituro nanone cy'umurozikazi ninge yagiye kwatera imbaraga ninge yagiye kwataka kwa ba Anchi ndetse ningewe muri ya materaniro ari kwa Anchi ninge wari urimo. Atangira kumubwira ibitonde byose yagiye akora. Niwe mwuka mubi tubona uri kugenda ugahita ujya muri ya pusi ndetse no muri moruge niwe wari uriyo ubwo yaragiye kwiba wa murambo wa mutego w'abarozi wari muri ya kaminuza. Kagakobwa kagiye kukandagiramo Anchi agiye kukandagiramo uyu wari wawuteze. N'igihe bari kuragura umuntu waziye muri ya pusi akigira ipusi n'uyu mukobwa Rubi wabona mukundana n'amapusi mukamutabizi mwabagabo mwaha. Nyamara ushobora kuzinyaka izi filime ukanyandikira kuri nimero 078 ni ukwamamaza hano reka nitonde ni 078 58 6 uduce dutatu desa zawe ukawukirira isi. Ariko no nkayiguhereza irimo amajwi nimba ufite megabyte zihagije cyangwa interinete zawe zareba nka filime kuri ya nta kibazo. Tuba ari dutoya megabyte ntoya ntago ari bya danger ariko ni megabyte zihagije tu. Hakuno ku ruhande dutatu ni nka megabyte nka 600 buriyara 600 300 gutyo 400 gutyo utu episode dutatu ukirira isi sasa kuri desa zawe ukirira isi. Ku ruhande uyari ku ruhande nkayiguhereza isobanuro nyine amajwi nanjye ndi gusobanura nk'imwe by'agasobanuro gasanzwe. Uyu nawe hari wari kugerageza guhamagara ariko wari kumurya sini avuga ati uyu mukobwa twavuganye karaza none gutatangiye kuntenguha. Nyamara umukobwa w'umucunguzi yavuze ngo niwe yamubone ngo amukobwa ufite ikimenyetso ngo yamuboneye ngo yemeye karaza no kumusura ndetse ngo niwe bagiye gushakana. Dore aho yibereye nawe yari byahakuno mu gikapu yibuka ko afitemo telefone yibuka ko afitemo ka telefone kumbe matushi yamuzimanye mu gihe ugira imyaka 17 ngahanga ubwo se nanjye ngo umukobwa ngo mami ngo nanjye ngo nkeneye ngo ibiki. Urabona umukobwa ari cyabaye yarangije kaminuza ntari no kujya gusakaza muri kaminuza ntakoresha matushi. Uyu kari kugerageza guhamagara byanze n'umukobwa yabuze ubwasohoka hakunino biraza kugenda bite. Domis nakubwiye ngo aka gasobanuro ndabizi ko uzajya uragasanga nanone kuri website tugiye kukurangira mukazajya mugasangaho gafite n'amajwi. Sasa uyu ku ruhande yaraje aravuga tumva mbabara rwose mbabara winyice ndakwinginze uyu
umurozikazi amubwira ati wamaze kumbona rega, wabonye ko mfite ibirenge bihindukira bireba inyuma, wamaze kubona ko ndi umurozikazi, rero nta banga rigomba kuba umurozi agomba gusiga inyuma. Abarozi iyo umuntu yamaze kubona ibanga ryacu turamwica tutitengo n'inzirakarengane, aba ari umwana muto, aba ari umugore utwite turamwica, cyangwa se umwana twite nabo tukabicana. Rero wamaze kubona ibirenge byanjye, wa mugore ahita ajya hejuru avuga ati rero reka nkwereke ngewe wa nyawe. Yatsa amaso atangira kuba nk'ay'amaso ya Anci tuzi, imisatsi itangira kuba nk'imisatsi ya Anci. Ariko uyu mukobwa kaganira n'uriya murozikazi, uyu mukobwa ni gatiki. Uyu mukobwa ko tubona ari akana kajya kungana na ba Anci, uyu mukobwa we yavutse ryari, yabyawe nande? Uyu ko tuzi ko abarozikazi bakaba yari batatu, abarozikazi bakaba yari Anci na mushiki we na mama we. None sasa uyu mukobwa twabonye ari kuganira n'indorerwamo y'abarozi. Ese uyu ndorerwamo y'abarozi uyu nyine huza umurozi uriho n'umurozi wapfuye, ese ibi ni biki? Sasa ku ruhande yatatakambye wa musaza aravuga ati ndakwinyize baruzima bwanjye, aravuga ati wa muzehe we wambonye ntago nakwabara kandi wamaze kumbona. Umuzehe baramuzamuye hejuru mu bicu, umuzehe baramuzamura ati ntiwambonye atoya ntago nakubonye, ati byemere ko wambonye atoya n'ukuri ntago nakubonye babari ubuzima bwanjye. Uyu aravuga ati ziba aravuga ati ceceka, njyewe ndi kwica abantu ntago mbasigira uburibwe, oya nica abantu neza ku buryo nyine iyo bari gupfa ntibapfa bari gutakamba cyangwa se bari gutaka, kuko mba ndi kubica neza, ngiye kuguha urupfu rwiza kandi rwihuse runaryoshye. Uyu musaza aratakamba ati ko mfite umwana se, nawe atangira kumukuramo roho, n'ukuntu bari kumukuramo roho, ukuntu bari kumukuramo ubugingo. Uze mbigisha uko baroga, apana biramwirirwa muroga abantu ibitimbo, kubaroga kubura urubyaro, kubaroga ibikire kareka. Sasa ku ruhande uyu nuko byagenze, kisha abantu kagakobwa ka Robi. Aka gakobwa twa tuzi kari kagakobwa ka Robi gakundana na wa muhungu wacu Anci kandi afite imbaraga. Anci imbaraga zikenewe umucunguzi kugira ngo bazihuze barwanya abarozikazi. None umukobwa bakundana bashobora no kuzabana, kandi uyu mukobwa ni igini, ni umurozikazi akabigini. Anci ari ku ruhande yarajegeza kuno ahitamo n'abantu bari kumuseka ati we ko muri kunsekera nibiki, ati fora nindi uranga. Kumbe baramukingurutse garebo hari abona ni kagakobwa kandi ka Robi kaje kugiraga kazana he muri wa muryango. Robi yaje kugira umukazana mu muryango, yarebye ahitamo sheri yaje kumusura, kandi ibyo kujya iwabo ntago bari barabivuganye. Umukobwa yizanye iwawe, ibuka bwa nyuma baherukana akubwira ati nari gukumbuye sugar lips wanjye, kamwita ngo ni sugar lips nyine. Babahungu bakunda gusomana nyine babita ba sugar lips, kurya n'ibindi atabyemera, ariko udukonda two ntatubure barabajya babita ba sugar lips. Sasa ku ruhande iyi rero nibwo yibutsa amagambo avuga ati ugomba gukora bwabaga ukigarura mu umutima w'ura musore kugera ni mubana mugakora ubukwe. Ibyo kugera ni mubana mugakora ubukwe cyangwa se ugatuma adakora ubukwe n'ura mukobwa w'umucunguzi. Ibyo bizatuma imbaraga zacu nk'abarozi zikomeza kuzamuka, bityo nibwo nanjye nzazamuka nkava mu gitoro ndimo, none nkahita nza none nkigaragarira nkaza nkataka. Bari kukwereka cyagiye ubwo Ancere kwibaza ngo nibiki byari birahangaha. Kagakobwa ka Robi niko kari hakunino. Uyu nibwo yaje yigira umukazana, yigira umukobwa mwiza, uzi twabajyanye kuhereka ababyeyi. Aha urabivuga urabizi. Sasa ku ruhande yaravuze ati mbabarire ibintu byanjye nane ngomba kwibwira ababyeyi. Ati ababyeyi babwiye ibiki? Ako kanya atarubwo ibyabyeyi babwiye, avuga ati Ancere reka nkubwire, ese uyu mukobwa niwe beef wawe cyangwa BF wawe? Ati nibiki se kandi? Ndavuga boyfriend se mvugo y'imisi mwabana mwe mukunda kuvugamo kandi? Ati yego rwose. Ati nyine nyere ko mama, ati nta nyine nta, ariko barakwereka cyagiye ku rusengero ukuntu byabaye. N'uyu mugore sabwa ati nanjye rero uyu niwe nakubwiraga rufite cya kimenyetso. Byagenze bite kugira umukobwa Robi abari bavuga ko rufite ikimenyetso? Bari kukwereka cyagiye ku rusengero uko byagenze. Kagakobwa muri kure, akagakobwa muri kure bakadivika karagiye kakimara kugenda. Uyu yari yambaye imyenda neza imeze nk'iya divika, sinzi niba mwabibonye. Dore divika imyenda yari yambaye muri kure bakari sari yambaye isari y'ubururu ifite mu tuntu tw'umweru n'ikanzu urumva ifite ibara rya pink. Sasa yagize gucya aragenda mujye wa mugore kumukurikira. Uyu nawe nibyo yarameze nkaho yambaye, nibyo yari yambaye. Wa mugore mbwa isaza mukoraho, sinzi nimba mubonye. Wa mugore agize ngo ni wa mukobwa yabonanye ikimenyetso, ahita aza ku ruhande aramureba ahagaze, ahita aza sasa ahita mukoraho. Akimara kumukoraho yibwira ko akoze kuri mukobwa ufite ikimenyetso, anamutumira mu rugo amubwira ko afite umuhungu w'ibogare. N'uyu yakomeza kubwira ati uyu ni wa mukobwa ufite ikimenyetso, ni wa mukobwa nakubwiye. Abandi bagapinga ati ni ikimenyetso cyangwa ni tatu.
tatuwaje cyangwa n'amaribori kumbuka arangaha mbibutse nimba ari ibintu bidakorana imbwa inka izo nyamaswa ebyiri ntago zikorana n'amagini muzebaza abashumba baragiye muzebaze cyangwa se abantu bakuru nyine uzabaze imbwa ntago burazikorana n'amadayimoni imbwa ishobora kubona ikizimu cyangwa se dayimoni nyine ikakimukira tu yo irakibona kuko zireba ngo zigira dimension ya kangahe ntago ndi kuko ariko imbwa zishobora bikora ibyo tutabona sasa uyakira kwera kari dayimoni imbwa atangiye kumurehareha muri bya bintu by'abadayimoni imbwa itangira kubirehareha kumbe n'impamvu igihe Pretty yapfaga twabonye umurambo bari kuriza mu giti nuko uyu mukobwa atinya imbwa kuko zamugaragaza ko ari igini kandi bari abapolisi bari bafite imbwa uyu rembwa ariko ati mana yanjye iyi mbwa igiye kuntamaza n'intamaza iraza gutuma imbaraga zanjye mpita nzikureyo zigahita zigaragara bakabona ko ni dayimoni ndabigenza gute sasa ibintu byose agira gute baby mburizi iyi mbwa irakomeza iramwataka imbwa iramuzenguruka umukobwa ahita ahunga ajya kureba sheri we mama w'umuhungu ari kubireba imbwa ikamwitegereza ntimukureba amaso aravuga ati nimbwa basi yisuhuze uko yakumbwira ngo yisuhuze byabyara niko biri kugenda bitangira kuvayo gake gake ati suhuza imbwa n'imbwa yacu ntari dore byabyara bitangiye gushokomoka biri kwa binini uyiravuga ati imbaraga zanjye ziri kugaragara kamisha inzara zanjye dore byabyara biri gukomeza kwa binini byabyara ahita bitsimba sasa kugira ngo atamufata yaravuga ati ariko ni imbwa ntabirenze iyo mbwa rukureba katayishaka yisubizeyo nagayishaka dore byabyara uko biri kugenda bikura biri kugenda bimuca igisebe wa mukobwa ndagira ukurikirebe uravuga ati baby rero ntiny'imbwa buriya umukobwa nagusura mu gipangu cyanyu mufite imbwa ukabona nyine wa mukobwa ati man baby iyo mbwa iraryana ujye umenya ko ari dayimoni uzanye muri geto utabizi abandi bakambwira ati umva iyo mbwa nta byadanje sugar lips we niko bari kumubwira uyiravuga ati sugar lips se kandi ninde ati reka tumukubwirire twase bagiye kumutubwira ndaje ni mukanye saa 11 z'igitondo dukomerezaho izi filime zisohoka saa 11 z'igitondo na saa 11 na saa 11 nanone za nimugoroba uzishaka zirimo amajwi nyandikira kuri 078 WhatsApp 0785866361 kuri desa zawe nkwihera gasobanuye.